babwire ku mateka yaranze igihugu cyacu n'ingaruka yatugizeho. Njye navukiye muri Congo, mvukira muri ya mitwe yitwaje intwaro, navukiye muri FDLR. Nakuriyeyo mba y'imyaka 25. Mw'iyo myaka 25 nta cyiza nigize mpabona. Aho muri FDLR amateka twigishwaga mu by'ukuri ntabwo ariyo. Twigishwaga kwanga u Rwanda, twigishwaga imico mibi, nta cyiza batubwiraga ku Rwanda, twumvaga u Rwanda tukifuza mu rubyiruko kuba twataha, ariko bakatubwira ati nidutaha tukaza mu Rwanda bazatwica. Twajyaga twumva kuri radiyo abadushishikariza gutaha, ariko bakatubwira ati iyo ugeze mu Rwanda barakwica, babanza bakagufata amajwi barangiza bakakwica. Ayo ni amajwi mwumva, nta muntu ugerayo ngo abe amahoro. Ariko njyewe ndi umuhamya wo guhamya ibyo nabonye, kuko naje tuje gutahuka. Twageze mu Rwanda batwakiriye neza, nta kibazo twigize duhura nacyo. Twaje dufite ubwoba, akantu gato kakoma ati noneho turapfuye, ariko ubu ngubu ubwoba bwarashize, twisanga mu Rwanda hamwe n'abandi, twisanga mu mirimo kimwe n'abandi Banyarwanda. U Rwanda rwaratwakiriye. Tena n'andi mahirwe numva mfite ni uko ngiye gutora ku muyobozi wanjye w'igihugu ari ubwa mbere. Ni ikintu kinshimishije cyane. Tena ikindi kibi cyo kuba muri ari amashyamba, bagiye batwinjiza muri ra mitwe, bakatwinjiza mu gisirikare tukiri batoya, mu gisirikare cya FDLR, abana guhera ku myaka 12, 13 bajya mu gisirikare ari abana. Ariko njye nagira ubuntu bwo kuba narageze mu gihugu cyambyaye, togeze hano batwakiriye neza, twigishwa imyuga, ubu ndakora kimwe nk'abandi. Murakoze cyane. Ni mu musingi wo guharanira gukorera igihugu cyanjye, fatanyije n'abandi Banyarwanda kugiteza imbere, tugasigasira ibyagezweho. Nuko murakoze.